tumenye amateka ya Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda. Waba uzi ahantu ndangamateka na ndangamurage ho mu mujyi wa Kigali? Ku bufatanye n'umujyi wa Kigali, itorero Indatirwa Abahizi gutembereza rihakugeze rigusobanurira ayo mateka. Turakubwira n'inkomoko y'izina Kigali. Wari uzi ko izina Kigali ryatanzwe n'umwami Kigeli Mukobanya ahagana mu kinyejana cya 14? Kurikira gahunda twise tumenye amateka y'umujyi wa Kigali. Kigali ni umurwa mukuru w'u Rwanda. Ni umujyi mwiza ubereye ijisho, urangwa n'isuku n'umutekano. Imiturire igezweho, ibyo bigatuma usurwa n'abakerarugendo baturutse imihanda yose. Ibyo byatumye uza mu mijyi myiza ku rwego rwa Afurika n'indi migabane. Ese abo bose baba bazi amateka yawo? Reka duhere ku musozi wa Kigali ahazwi nka Mo Kigali. Uyu musozi ukaba wari mu ntara gakondo yitwa Bwanacyambwe, nyamara aka gace kakaba karaka igihugu cy'Ubugesera. Kuri uyu musozi turahasanga ibigabiro biranga hari ingo z'abami basaga 7. Kirima wa mbere Rugwe, Kigeli wa mbere Mukobanya, Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi, Kimenyi wa kabiri Shumbusho, Kigeli wa kabiri Nyamuheshera, Kirima wa kabiri Rujugira na Kigeli Rwabugiri. Aba bami kandi bagize imirwa no muri Gasabo. Umusozi wa Kigali ufite umwihariko ku mihango mikuru yaberaga ahitwa Ikarama ku mutima w'u Rwanda. Ukagira n'amareba ya Rwezangoro ahakorerwaga umuhango w'inzira y'ishora ahitwa ku ibuye rihetse irindi Nyabugogo ku giti cy'inyoni. Aho witegereza umusozi wa Shyorongi nawo witiriwe ishyo ryari ahitwa Irongi, rikaba irya Gashamura ka Rukangirashyamba, umwiru mukuru wari ushinzwe inzira y'umuganura. Akaba ari nayo munyarwanda wa mbere waciriwe i Burundi, bikozwe n'abakoloni kugira ngo bace umuganura, umuhango wahuzaga abanyarwanda. Kuri uyu musozi kandi niho hari hatuye abiru bo mu basangwabutaka. Mu nzira y'ubwiru barabaryankuna, bari bashinzwe umuriro, bakayoborwa n'uwitwa Bwami bwa Muriro, bakabamo Kavuna ka Mushimire, Kimomo cya Gashakamba, ari nawe wakomotse Nsigamigani bagira bati inkuru yabaye Kimomo. Na Minyaruko wa Nyamikenke ari nawe waramvuriye ingoma Karinga Ruganzu Ndori ubwo yarabundutse ikaragwe k'Abahinda. Amareba ya Rwezangoro kandi tuyasanga mu gishanga cya Paruru mu murenge wa Muhima. Tugeze mu karere ka Gasabo aho u Rwanda rwatangiriye. I Rwanda ari naho umushinga wo kurwagura watangiriye ku ngoma ya Gihanga Ngoma Ijana. Hari imirwa y'abami batandukanye: Kigeli wa mbere Mukobanya, Kigeli Ndabarasa, Kigeli wa kane Rwabugiri wari ufite umurwa Ibumbogo bwa Nkuzuzu, ariho habereye ubukwe bwe na Nyiri wa gatanu Musinga Kanjogera Injongi. Kirima Rujugiro wanatangiye ahitwa ku Gisozi Intora. Gasabo tuhasanga ibigabiro by'abo bami by'umwihariko mu murenge wa Rutunga. Indangamateka na ndangamuco zihari twavuga ku marembo y'umuganura ahakorerwaga umuganura, ku itorero ahatangirijwe itorero, ku Karubanda, ku Bimana, kwicubya igiti cyakorerwagaho imihango itandukanye harimo no gucubya abanzi b'u Rwanda, ku Karuranga, ku giti cy'umwami Jabana hafi y'urugo rwo kwa Kanjogera Injongi. Uhagaze kuri uyu musozi wa Kabuye na Bweramvura uterera amazi ku musozi wa Rubingo, aho Ruganzu Ndori yatsinze igihinza Rubingo, tuhasanga urutare rwa Ruganzu. Aha kandi ahitwa Igihogwe niho umusizi Nyirarumaga akaba nyina wa Ruganzu w'Umutsindirano yaratuye. Aha turi ni mu karere ka Kicukiro hahoze imitwe y'inka z'abami n'amariba yazo. Indangamateka zaho zikaba zitakigaragara. Ariko umusozi wa Reberoho tuhasanga ubusitani bwiza. Ku bufatanye na RDB, umujyi wa Kigali washyize inyubako ikorerwamo ibikorwa ndangamuco. Hakaba haratangirijwe n'umushinga w'urubohero rwa gakondo n'ahitwa ku Gaseke Center, ari naho itorero Indatirwa Abahizi ry'umujyi wa Kigali ryakirira abakerarugendo, rikanahatoreza umuco gakondo abato n'abakuru, by'umwihariko mu biruhuko bikuru by'amashuri. Ngwino ku murwa wa Kigali bazanagutembereza, ibi byose tukweretse ubyigerereho. Kigali utubereye twese, Kigali amarembo y'u Rwanda, Kigali utubereye twese. Itorero Indatirwa Abahizi n'ibihame ibyahamije imirimo
Kigali amarembo y'u Rwanda Kigali utubereye twese Kigali amarembo y'u Rwanda Kigali utubereye twese ifitiye amakipe ya esi Kigali iy'abahungu n'iy'abakobwa